Icyuma cyahiye, mbyuke. Ariko je bakumva umuntu w'umugabo abyuka ambaza igikoma, ubwumva nta soni ufite? None se mama, njye mbyuka ngusaba inzoga? Nsaba inzoga se aha ni iwawe ra? Ni iwacu. Ariko Roger, ubona abandi basore mungana batarashatse, ubyaye gakeya ntabyaye kabiri, wowe uraho uririrwa unsaba igikoma, unsaba igikoma. Si ubundi ubwo wambaye utera? Uwo mbwira gushaka umugore atazi no kwambara, ubwo wambaye ute? Nyine wambaye ku gikoma. Uko ungana uko nguko uri umuntu wo kubyuka bazanye igikoma? None se cyo gushaka umugore, umugore namukura he? Ahubwo se umugore amuburiye he? Nta bakobwa mwiganye? Twiganye bose se ko babamaze? Nta n'abo ubona ku rusengero se? Ariko reka nkubarize mama Diane, kankubarize Diane ko nta mufiyanse afite. Oya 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 oya, mama Diane mwihorere, we muhamagara. Kubera iki? Oya, Diane nta Ntubwiye ngo kibuno wabuze afite. abakobwa? Oya, Diane njye ntabwo namwemera, Diane nta kibuno Urashaka afite. umugore, urashaka ikibuno? Urashaka umugore cyangwa urashaka ikibuno? Nyine umugore n'ikibuno byose biruzuzanya. Iyo ureba ubwo bwanwa ufite n'imyaka ufite, warangiza nakubwira ngo nibura reka nkushakire, ukambwira ngo Diane ngo nta kibuno afite. Mama, nta kibazo rwose, niba ubwanwa bwanjye aribwo bugutera ikibazo, nzajya mbwogoshesha. Hanyuma se niyo myaka yawe bazayogoshara? Cyicara hano. Ariko ubundi urampagarara hejuru ntera icyugazi, aha ni mu nzu yawe? Nzi ko ari mu nzu ya mama. Mwese nzane igikombe se nanjye tunywe ku Icara hano. gikoma? Umva rero, maze nkubwire ikintu kimwe. Uzi ko ngiye kukwirukana ukajya kwibona ko wenda wamenya ubwenge? Mwese ntunyirukana n'indi Roger, nzajya ntekera. Ndakurambiwe, ndambiwe kubyuka nkubitana nawe, umuntu w'umusore ungana gutyo, ndambiwe kukubona muri uru rugo. Ngiye kukwirukana. Ese ubwo nunyirukana, ikibazo cy'umugore ubwo nibwo kiraba gikemutse? Ngiye kukwirukana ugende wibane, ugire izindi nshuti z'abandi bahungu bakuganirize, ufate icyemezo nk'umuntu w'umugabo. Nyamara n'ahangaha ntazakihafatira mukomeje mukajya mungaburira neza ku gihe. Bakuzi, nibutse ikindi kintu: niba gushaka umugore bikunaniye, no kuva muri urugo bikaba bikunaniye, ngiye kwirukana umukozi. Hanyuma? Ujye ukora akazi kaha kose: ufure, ukorope, woze ibyombo. Byose se? Kajya kuzana imyenda, nawe mubwire yitegure asubire iwabo. None se nsoke mbe nywa? Utibeshya ngo ukore icyo gikoma, ni icyanjye njyewe nyir'urugo. Ngiye kujya nteka agakoma gake kanjye. By'abahungu banze gushaka simbyishingiye. Shyira hasi icyo gikoma, ugihawe nanjye. Nta soni. Mpereza, mpereza, mpereza iyo sikirere. Genda ufure. Uze mama, ubundi iyi myenda yose, ubundi ko nta n'igikwe? Umva Roger, genda ufure. Numara gufura uze ukorope iyi nzu. Numara gukoropa iyi nzu, imyenda iraba yumye, utera ipasi. Kandi nkwibutse ko hari n'ibyombo bitogeje, kuko umukozi we amaze kumwirukana, aba yagiye iwabo. Mu gihe ukitekerezaho, urazajya ukora ino mirimo yo mu rugo. Nta kindi mvugana nawe, gira vuba. Nicyo gihano baha umwana utumva. Ngirira vuba. Nanjye reka mbe nsoma Bibiliya nkusengere, iyo ni imyuka mibi ikurimo. Gira vuba. Neza, ubundi iyo nsengera ntagiye gufura. Nihaye ngo nta gikwe, ndaje mbibone ko nta gikwe koko. Roje, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Ujye gufura. Ubu se arangije gufura? Ariko se umuntu mbwiriza kwirirwa ashaka umugore? Reba uwo munwa wawe, nzajya nza no kuguhanagura ku munwa. Cana, jya kurangiza umwenda naguhaye. Ubu akazi naguhaye uzagashobora? Kandi buriya mama ageze ngo andushe ubwenge, nza nkwereka. Chérie, umva. Umeze ute se? Mwah, umva sha. Nyine njye ndashaka kuza mu rugo. Mama tukamukorera surprise, amaze iminsi amoza ku gitutu ngo nta chérie mfite, njye ndashaka kumukwereka nyine mutunguye. Sha nanjye ndagukunda nk'uko nkunda. Wowe ngwino, yego njye ndaje nkurebe, hanyuma nyine mere tujye tumutungura, ngo bashaka kubona umukazana. Yego. Ye, nanjye ndagukunda. Sawa. Roje. Karame mama. Haguruka nkubwire mwana wawe. Rero Roje, buriya umbabarire ibigambo nabyutse nkubwira. Ese Roje, ubona nkwanga? Ubona nkwanga koko? Oya, ntabwo. Erega mba nkushakira ibyiza. Nese Roje, ubu wowe ufite umuryango, ufite abana, ubona ntaba nishimye? Erega nkeneye utwuzukuru. Oya, ntacyo, ejo bundi turaje. Igikoma ariko kirakimba. Ego ko mana, ngwino. Ese nakikwima nkagihana? Kuzi ko uri umuhungu umwe, ngwino mama. Izire. Roje wanjye, Roje ma, ngwino. Ndagiye. Harya Roje, uragiye ubu? Reka nkongere. Wahaze, umeze neza, ihanagure no ku munwa. Kagende njye muzana umukazana. Ego ko reka nkutunganye mama we. Wagende muzana, ndamufite da. Mwiza kubi. Roje, ngiye gusigara mwiteguye. Oya, gira vuba. Utebuke. Turaje rwose, umukazana wawe murebe. Murebe rwose, avuge n'ukuntu twahuye, twateretanye hashize n'igihe kinini. Ego Roje, rwose nta kibazo mwana wanjye, genda. Niko, ni amahoro. Nta kibazo da. Uragenzwa n'amahoro. Oya nawe, ariko namwe nduzi umeze neza. Tumeze neza cyane. Se igihe mumaze mukoze ubukwe madamu, ko ntacyo mwibwira? Mwagombye kuba mufite nk'akana. Harya uwo mwaka ntushize? Reka, ntabwo dutereye umwaka, amezi make yashize, umwaka urashize, ntabwo urashira. Kuki ubundi twihutisha? Kubi twihutisha. Reka, abantu dusigaye tubyara nk'inkwavu. Inkwavu amezi makeya. Abiri. Ngo mwanga kuvuna abana. Ari ibyo. Muva mu buraya mushyizwe nawe muri byo murimo ntabwo bisobanutse. Cyakoze ndabyo nibyo. Ni amahoro se? Oya, ni amahoro cyane. Uranzindukiye. Nari ngukumbuye, gusa mwaranabyibushye. Erega anyitayeho kubyukira ku bintu by'imireti n'ibindi byose. Byose gahunda. Amavuta yose. Amavuta yawe. Ukarenzaho amazi. Uretse gusa neza, ariko ntuhakana ko gusa neza ni iki? Ariko buriya kuzana umugore ni ibintu byiza cyane, mwateye intambwe y'abantu b'abagabo. Ni ukuri. Natwe tuzabigana vuba ngaha. Ngaho se, ngaho. Urabura iki ubundi gihe? Oya, ni vuba cyane. Ahubwo nyine urebye biri no mu byangenzaga. Gusa ubu ngubu umukecuru amereye nabi mere mu rugo. Yarwaye se? Sinkirya, sinkiryama, akantu kose mvuze ngo umukazana ari he, ngo nza n'umugore, ngo ngire nte. Ntiwumva? Ariko nawe icyo ukora wakagombye kuba waramuzanye, waratinze. Nanjye ndabiteganya. Ubu rero navuye mu Erega rugo. n'ababyeyi barihangana. Barihangana, ahubwo reka nkubwire. Kwirirwa urya gusa, Iyo urya mama we wuzuza aba ari nka mukecuru nawe aba yarakwiye. Wuzuza na za tuwarete, ubundi ubona byoroshye. Nyine urumva naje nk'inshuti mbabwire nyine ako kakese nyine mumfashe, ni agaserivisi gatoya. Twa turi inshuti se. Ndavuga nturi umuntu twabanye Turi kuva inshuti kera. Nubwo yenda uri ukomeje kugenda uturumbira, ariko turi inshuti. Oya, ndarumbuka vuba aha. Yego. Ndavuga nti rero umukecuru wamereye nabi, nta kintu ngikora, ko akantu kose mvuze ngo umugore, ngo umugore. Ubu ngubu mvuye mu rugo. Musezeranije ko ngiye kumwereka chérie. Numva se ugiye kumuzana rero? Agiye kumuzana. Nyine. Araza kumusura. Aha hantu ikibazo kiri mukuri nyine ntawe. Birashoboka si ubwo? Nyine. Kagira inkuru. Navuze nti nk'umuntu w'umuvandimwe nze untize umugore wawe, ngenda mwereka mama nyine ko ari we chérie wanjye, hanyuma ndahita mukugarurira. Ni ibintu byoroshye cyane. Ese Nyine. ubwo urumva atakuvumbura ko wajya uvuga n'ibintu byumvikana? Oya, ntese ko ubundi uruzi n'impeta nta n'izo mwambaye, nta kibazo, ntabwo amvumbura. Roger, ngo ngutize umugore. Mbarize. Nta kindi mukoresha njye ni ukumwereka amahanga ati: "Uyu ni chérie wanjye." Hanyuma yenda nyuma ashobora no nshobora mere nakomeza kunsaza nzavuga ati twaranashwanye, ariko mumfashe nyine kujya basi ndebe ko nahumeka, uko yavuze ngo arananyirukana. Ariko iyo mico mwihaye ngo nta gikoresha, none mwemeje gusa gusenya ababikoze, wemeje kuza kumusenyera. Nyine nta gikwe, ariko ntiza umugore njye mwereke ababyeyi, ndamukugarurira, hanyuma ngume mu rugo mfite amahoro. Hanyuma se nyuma ntangaro, nyuma se nabikubaza uzamugenza ute? Mbwiza ukuri, nyuma nakubaza uwo mugore uzamukura? Nzashaka undi nawe ngende mwereke. Roger, ngo utize umugore. Roger, reka nkubwize ukuri, abasore bubu ndabazi, musigaye mwagira ngo mwatewe n'amashitani. Ntabwo nshobora gutiza umugore wanjye ngo mugendane mwenyine. Atari n'ibintu biri grave. Ah, turajya hano. Ah, abasore b'ubu ngubu. No, nyine ariko Nshobora kurangara gato nkashiduka. Have, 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 have. Ese uyu musore yantwara ko? Ubwo kandi aramutse yumvise, aramutse yumvise bya bintu byose. Ni cyari igitekerezo. Have. Oya, ntacyo, ahubwo se numva ahubwo umuntu w'umugabo rwose. Turajyana. Yewe, oya, ariko ukigira nkaho ari inshuti yacu, ntiwigire ngo ari umugore wawe, ko nyine ku buryo mama atabikeka. Nkagenda nkituza. Ukajya nyine uvuga ko utuzi dukundana, ko Hanyuma tumaranye se, igihe. ubundi mbwira ko Okay. uri bugende. Nyine turagenda twicare, mvuge kuri chérie wanjye, hanyuma umugabo wawe ajya abwira mama wanjye ko atuzi ko tumaranye igihe dukundana, ko bazanadushyigikira mu bukwe, hanyuma mwigarukire. Tukitahira. Apo Roger, n'ubundi twararanye muri kaminuza yose, twararanye n'ubundi. Nta kibazo. Waramakizaga. Eh. Na rimwe na rimwe hakagira n'ibyo gusirikizanya, ariko ntacyo. Oya, tugende. Ndakwemereye, reka tugende. Ubwo nanjye ariko turajyana. Nserekereza se. Nta kibazo. Oya, Uri ni inshuti ibyo. yanjye, twariganye, twasangiraga byose, ariko ibyo ngibyo ntabwo bisangira, ibyo arabizi. Ubu yitwa Suzana, niwe rukundo rw'ubuzima bwanjye, tumaranye n'igihe kinini cyane rwose. Muraho neza. Karibu, karibu. Murakoze cyane. Uraza ukaza neza. Njye Suzanne. Hanyuma se uyu nguyu, uraho nawe? Njye nitwa Petero, ni inshuti yabo. Ibintu by'urukundo rwacu arabizi cyane, azi ko tumaranye n'igihe kinini. Kuzana ikintu usize Imana abandi. Aho yababihore, ahubwo Suza, nyumva nyine nyegera. Twima ariko. Oya, si ukwima, nyegera rwose umpe n'akabizu imbere ya mama. Ah, mama bibona. Mama Roger, reka mbabwize ukuri. Mbivuyemo jyewe Roger, jyewe mbivuyemo, njye twampanze, jyewe mbivuyemo. Mama niko abagabo abahungu banyu bazajya bapfira ubusa, nyamara kubapfira ubusa usanga baje gusenya ingo z'abandi. Uyu mugore ni uwanjye, tumaze amezi 6 dusezeranye, none umuhungu wawe ngo araje kumuhunira kubera ko wakomeje kumutesha umutwe. Ngwe ca ca, haguruka tugende. Roger.